Ushaka ngwino nkubwire. Karame. Hari ahantu ugiye kujya ntubibwire mama. Bwira. Frank, hari ahantu ugiye kujya ntundege, ntubibwire mama akibijya mujye kugura. Sawa. Ubu chéri wanjye bimeze gute? Sasa nukumva sawa gahe kuko nabasubiza ngo Ariko ko ari utuntu duto. Sasa muri iyi minsi dufite urukundo rudasanzwe muri njyewe. Sinzi nimba nawe urufite. Ndagufite. Urankunda si bya seri? Sha nawe ndagukunda cyane. Uzi mpamvu ukuntu ngukunda? Sha bwakira bugacya. Tumanukane hano hepfo mwereke. Ariko izi ni gazi zigiye z'ubupfumani kandi wabona uriya ari gutereta yewe we, ntabwo bazi ko twe tuba twaraye kuri teveri y'inyamirambo maniga uriya afite amafaranga kanze mujyane baby ye ku ifaranga ry'100. Eh, bimeze bite niga? Ha, urabona wabikunganya umwana bimeze bite? Eh, ariko ngo murakundana. Yesu yari kukubwira urukundo rwo muri bibiri yanga Imana yaravuze ngo dukundane dukundane, ariko iyo teveri yanjye yari inamenetse. Reka nkubwire, sibyo? Ngewe ngwino nguhe urukundo nguhe n'amafaranga. Ngewe nakoze ikofi mani uve ku barezi do aya ngaya nzayagutungisha ukwezi kose nkugurira bombo y'10 ya buri munsi. Urabyemera ntubyemera? Eh, musezereho musezereho twigendere twigendere rwose nagende pa. Ntabwo wabi Baranga. Umva, reka nkubwire n'undi munsi ntugatere tudafite amafaranga. Urumva? Ntugatere tudafite amafaranga. J koko urukundo rw'iki gihe koko Umva, mureke twigendere. Urabona mba naramukiye ku gateveri Nyamirambo ngende umukire iryo jana nguhaye kugira umenye ko ndi n'umukire tuzarirya ukwezi kose, sibyo? Eh, aka ni agateveri twigendere. Nari mukuzaniye boss. Nibyo nagutumye. Nari mukuzaniye. Nibyo nagutumye. Nari mukuzaniye.